Mwabibonye rero tugeze muri kakanya k'umutumirwa cyangwa se umushyitsi wa Zoom Sports ku mugoroba rero wo kuri uyu wa kane tariki ya 8 z'ukwezi kwa 11 2018 twagize amahirwe kuri uyu wa kane yo kuganira ndetse no kwakira muri studio zacu umukinnyi w'ikipe ya Mukura Victory Sport, imwe makipe ameze neza cyane muri shampiyona y'u Rwanda izitabira n'imikino nyafurika, by'umwihariko ku giti cye yagize n'amahirwe yo guhamagarwa mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda bwa mbere mu minsi yashize abikesha imyitwarire muri Mukura ndetse na ekipe muri rusange yatangiye neza uyu mwaka w'imikino 2018-2019. Aho nta wundi ni Rugirayabo Hassan, akaba ari myugariro uca ku ruhande rw'iburyo w'ikipe ya Mukura Victory Sport. Twakiriye hano muri studio za Zoom Sports. Hassan, karibu cyane muri studio. Murakoze. Amakuru y'iminsi? Ni meza. Amakuru y'Ibutare? Ibutare turaho tumeze neza. Hari igihe umuntu ari i Kigali aba yumva afite amatsiko yo kumenya Ibutare bite, cyane cyane nkanjye waciye, hari igihe mba numva mpakumbuye. Ibutare haracyashyushye nka mbere? Ibutare harashyushye no muri no minsi urabona ko nta kibazo gihari. Nk'abakinnyi wowe wongera ngo wanabaye muri Mukura kuva 2016 15-16 ubona hari gihinduka mu mujyi, ubona kuba umujyi ushyushye cyangwa se ukonje hari ikintu bishobora kugiraho ingaruka performance z'umukinnyi cyangwa n'iza ekipe? Ni balance, ibihe byiza bijya biza n'ibihe bibi bikaza, urabona ko yabivanze. Cyane cyane na kaminuza hariya hepfo iyo batashye haba hakonje. Abakonje cyane ndabyuka iyo abanyeshuri babaga batashye umujyi wabagukonje. Iyo baje rero urumva haba hashyushye, urumva abantu babiyongereye mu mujyi. Ni Rugirayabo Hassan, umukinnyi w'ikipe ya Mukura Victory Sport hano mu Rwanda. Ni ikipe iri ku mwanya wa kabiri ku rutonde rwa shampiyona kuri uyu munsi, ikaba kandi ikipe izahagararira u Rwanda mu mikino ya CAF Confederations Cup kuva tariki 27 z'ukwezi kwa 11, aho bataramenya ikipe neza. Biravugwa ko ari Free State, ariko hari bitaranoga muri CAF kugira ngo byemezwe 100% ko ariyo bazahura nayo. Iyi kipe ikinamo n'umunyarwanda Olivier Kwizera yo mu gihugu cya Afrika y'Epfo. Gusa ntabwo ari byo tugiye kuganira, reka tuganire kuri Rugirayabo Hassan. Ni izina nibyo kuko umaze igihe muri Mukura, Mukura nayo imazeho igihe, ariko uvuzwe na Mukura ivugwa cyane muri iyi myaka nk'umushize nyuma yo gutwara igikombe cy'amahoro, gutangira neza iyi saison, guhamagarwa mu ikipe y'igihugu. Hassan, uyu mwaka wa 2018 urangira wabaye umwaka w'umwihariko kuri wowe utandukaniye n'indi myaka? Nibyo koko uyu mwaka ushize wa 2018 utararangira neza, kuko shampiyona iba ikarangira iyindi ikajyamo, nyine tubara nka hari umwaka, ariko benshi ntabwo bazi ukuntu bibarika. Ariko byabaye by'umwihariko cyane kubera ko twatwayemo igikombe, birumvikana hashize igihe Mukura nta gikombe itwara, bimbera n'agahibuzo guhamagarwa muri equipe nationale. Yego. Ni iki cyahindutse muri Mukura? Kuko wenda dushobora kuvuga abakinnyi bo barahinduka n'ubundi mwaka ku wundi, n'andi makipe arahinduranya cyane cyane hano mu Rwanda. Ariko n'iki cyumwihariko cyahindutse muri Mukura, kuko wayibayemo ndabyibuka iri mu gihe kibi kugeza n'igihe mwashoboraga kuba muri kurwanira no kutamanuka, ndabyibuka muri kuza ku mwanya wa 13. Uyu munsi uyirimo ari ikipe noneho yamaze kugira sitati yo gutwara igikombe, iri no gutanga abakinnyi mu ikipe y'igihugu, nabyo bitari bimaze igihe biba. N'iki cyahindutse by'umwihariko Hassan, yaba ku rwego rwa technique, ku rwego rwa administratif muri ekipe? Muri ekipe urebye nkikigeramo bwa mbere 2015 ni umutoza wa koko waranzanye muri Mukura. Ndakeka icyo gihe saison ibanje bari babaye aba gatatu, nahejemo mvuye muri Marine. Ntabwo byagenze neza kuko yavuyemo muri Fazare aragenda, haza Minayeti uriya muzungu, turwana no kutamanuka nawe birangira agiye. Indi saison ikurikiyeho iriya nyine irangiye, mbere ko dutangira iyi ngiyi bazana Francis. Muri shampiyona ntabwo twitwaye neza, ndakeka twaragiye mu myanya ya 10 na gukinyuma, ariko mu gikombe cy'amahoro twashize hamwe bitewe n'uko muri shampiyona twabonaga tutari duhagaze neza nk'abakinnyi, dushyira hamwe abayobozi bo nta kintu ndakeka twaburanye kuko byose barabiduhaga, ariko ni ibihe bya ekipe ijyamo ibitari byiza n'ibihe bibi nyine. Ni urebye nta kintu kinini cyahindutse uretse gushyira hamwe kw'abakinnyi. Ntabwo twarabanga cyane. Ni ibihe mugani wawe nk'uko bivuze bya ekipe, kwa kundi ikipe ijya mu bihe bibi n'ikipe ijya mu bihe byiza, na ubundi ibyo mubona uyu munsi n'ubundi ni kimwe n'ibyo mwabonaga mukiri muri ibyo bihe bibi?
byose twarabibonaga ko prime bazidushyiragaho bikatunanira buri kwezi twarahembwaga nta kibazo Mukura cy'imishahara kijya kibamo n'itinzi igera ikazira rimwe nta kibazo nta kintu cyiyongereho wenda kuri za prime n'ibishobora kumotiva umukinnyi ubu ngubu ho kuri prime dutsinda match ayo twahereyeho twatsinda iyindi akiyongera gutyo urugero nk'ubu mumaze gukina match 5 wenda ejo bundi yayisigara mwaranganyije ubusa ku busa twaranganyije ubusa ku busa ubwo urumva kuri match ya mbere ya Sunrise mwatsinze prime twahereyeho tugatsinda indi match mutsindanira Rayon Sport prime yariyongereye ubwo yongereyeho nkangahe yongeye 10,000 ubu na nyuma yaho yongereye 10 nyuma ya Rayon Sport none uje gutsindira Kiyovu hangaha igihe dizamuka gutyo ubu bizageza aho ubwo ngubwo nyine ko gufatira uko abakinnyi nyine iyo bikomeje gutyo ugenda nyine ni courage ugenda ushyiramo courage nyine wese prime yarangahe imbere bisanzwe prime ya match uganye prime ya Mukura prime ya Mukura ntago ari menshi cyane urebye ntago ushobora kuyavuga mu mubare prime ya Mukura ntago ari nyinshi wara handi bakubwira ngo 30 25 20 urumva bari version zitandukanye no bamunagira bamumenye mu byukuri abaranga prime ya Mukura yo gutsinda match prime yo kuri match ni 20,000 okay niko byari bisanzwe niko byari bisanzwe nanone urumva ko bishaka komeza kugenda byiyongera bitewe n'ukuntu mwatangiye ino season bitewe n'ukuntu mukomeje kugenda mutsinda aho nirugira yabo Hassan birufika ntabwo twari gutangira kuganira nawe nk'umukinnyi wa Mukura nk'ikipe iri mu bihe byiza muri iyi minsi benshi bibaza niki cyahindutse muri Mukura ngira ngo umukinnyi abari mu mwanya mwiza wo kubivuga ariko ntabwo twajya kwipemeta kuganira nawe ngira ngo tutabanje kumubaza nibyo koko tumumenyeye muri Mukura niho benshi bamwumvishije cyane ariko ntabwo ari cyo gihe watangiye gukina umupira Hassan tubwire gatoya kuri parcours yawe yo gukina umupira watangiriye uko wageze muri uko wisanze muri Mukura bituganirizeho nabyo kugira ngo abantu barusheho kukumenya okay ubundi amankomoko yanjye aho nkomoka ni ku Gisenyi ku Majengo ariko ntago ariho nakuriye ababyeyi banjye muri Brazil ababyeyi banjye niho bakomoka ariko navukiye i Kigali nkurira ni Kigali hano Kimisagara kuri Maison de Jeunes ni nawe natangiriye gukina umupira muri Esperance y'abana nubwo ukomoka i Rubavu ariko ntabwo ariho natangiye gukina umupira twishyura 1,000 nyine mu bana batoya b'imyaka gutyo 10 n'ingahe kuzamura muri minime muri kade njya muri junior 1,000 ku kwezi twishyuraga 1,000 ku kwezi buri kwezi 1,000 urumva twari tukiri batoya niyo kipe nagiye nkuriramo nkinamo muri junior nzamuka nayo njya muri senior ijya no mu cyiciro cya mbere ntari nyirimo kuko ndi mu bayizamuye twakinnye mu mwaka umwe kubera ubushobozi rongerera amanuka imanutse njya gukora test muri marine kuko icyo gihe urwego rwanjye rwari ruri hasi ntabwo nari kujyamo bamumagaye nakoze test muri marine sezo ya 2013 2014 umutoza Coka aramfata angirira icyizere nakinnyemo sezo 2 muri marine sezo ya mbere sawa yari irimo batsieri ba Aimable bari bakirimo n'abamugenzi Bienvenue mukorana muri defense twakorana muri defense Aimable na Thierry nanjye kuri gatatu na rimwe nakinaga gatatu n'ubundi nkakina kabiri ariko Aimable na Thierry bakinaga muri axe umugenzi kuri attaque Habarurema Gahungura Mugarida wa Sunrise aho gari mizamu Blaze yarataraza Blaze yaje indi sezo ya kabiri kurikiyeho Thierry yaragiye muri Rayon Sport nyinamo sezo ya mbere nyinamo na sezo ya kabiri nibwo umutoza koko yanganirije kambwira ko nshaka muri Mukura urumva amasezerano yanjye ari kurangira muri yarakuboneye yamboneye match twakinaga nabo twize kubatsinda ku Mumena icyo gihe ni Mukura yari ifitwe na Batista turabatsinda tenabaza n'igisenyi turakina uko kayifite tujya ni Butare urumva yarambonaga cyane niyo rero yanganirije ko nshaka muri Mukura ndavuga ati nta kibazo nditayaje amuza n'abayobozi turaganira mbabwira ibyo nifuza barabinyemerera kuko numvaga namukura nyikunze ari mu bagenzi banjye dusanzwe tuziranye nk'abazagabe bashyaka babinyemereye nyine njya muri Mukura gutyo ujya muri Mukura gutyo Hassan rimwe na rimwe tubona wevuriwa kuri kabiri uca kuri kabiri ikindi gihe ufite n'ubushobozi bwo kuba waca kuri gatatu umwanya wawe nyizina ubundi ubuhe
kwizira mu mutima n'ubu? Umwanya wanjye numva nkina nkumva ndishimye ni kuri 2 niyo nakuze nkinaho, ariko hari igihe biba ngombwa kujya kuri 3 nkashira yanga ibyo bibona ajya ajyayo muri iyi minsi cyane cyane. Hari igihe biba ngombwa yuko bakwitabaza kuri 3, umukinnyi rero uri tayari ntago avuga ngo banshyize ku mwanya utari uwanjye niba gushyira mu izamu ujyamo. Najyaga njyaho rero nkakina no kuri 3 nkabyitwaramo neza byo kubaha nyine mu byemezo by'umutoza. Kandi hari aho bigeraho bigafasha. Ndakeka nka gute nko mu mikino ya nyuma y'igikombe cy'amahoro guhera ku magaju dukuramo amagaju match yaba ibanza niyo kwishyura nakiniye kuri 3 na match ya pe mwakinye muri Mukura nimero 3 nawe kubera yarahari ahubwo yagize imvune Ambroise Manirarore yagize ikibazo cy'imvune nta yindi nimero 3 dufite bangombwa yuko mpajya Zagabe yaraharajya kuri 2 bigenda gutyo nyine. Igikombe cy'amahoro aribonye nakinye kuri 3 na finale nayo kuri finale ngira ngo wakinye kuri 3. Uyu munsi rero ngira ngo wenda urakoze cyane kutuganiriza kuri iyo nzira yawe parcours waciyemo kugira ngo ugere kuri uru rwego rwa Mukura ndetse na equipe nationale Amavubi. Uyu munsi yaguhamagaye Hassan, inkuru yuko wahamagaye mu Mavubi muri Mukura mu minsi yashize ntabwo haburagamo umukinnyi w'ikipe y'igihugu gukina Côte d'Ivoire ba Saidi bari bahamagawe muri preselection Kiza we asanzwe ahora abarimo nuko ariko gifite ikibazo cy'ibyangombwa. Uyu munsi haje wowe muri Mukura, nibyo bimaze kumenyerwa ko Mukura igomba gutanga umukinnyi nta nakabuza rwose ko muri mu bihe byiza, ariko inkuru yuko uri mu bakinnyi 27 Mashami yahamagaye wo kwitegura umukino wa Centrafrique wayumvishije hehe, wari uri mu biki, wayakiriye gute? Mbere na mbere ko ngira icyo mvuga kwakira iyo nkuru yo kujya mu Mavubi, ndashimira buri wari wese abigizemo uruhare kugira ngo mpamagarwe mu Mavubi harimo n'umutoza by'umwihariko Mashami, kuko ni ibintu nahereye kera nifuza buri wese abahatana kugira ngo azamagarwe muri equipe nationale. Equipe nationale urabizi ntago ari ibintu byo kubyuka ngo urarota ngo uhite ujyamo, aba ari selection mu gihugu. Ntago napfuye kubimenya ako kanya, twari dufite match na AS Kigali twagiye muri lokale ntarabimenya, turinda turangiza match. Wakinyira match yo kuwa kabiri ntarabimenya match irindi irangira ntarabimenya, babimbwira nyuma yaho tugiye kwiyakira nyuma ya match. Numva ni ibintu bintunguye cyane. Hari umuntu wamamagaye anyereka liste kuri WhatsApp arambwira wamenye inkuru, ndavuga ati ntayo, ngo jya kuri WhatsApp urebe ngo baguhamagaye mu Mavubi. Ndumva ntago ari ibintu bibaho, ndavuga ati kweri, arambwira ati jya urebe, ndavuga ati hoya network zibanza kwanga nyine. Uri kureba ya liste y'abantu kuko liste ya mbere nabonye basohoye ntago nari ndiho, hari ariho Michel. Subiyeho koko mfunguye nsanga ndiho. Numvisha ari ibintu bidasanzwe kuri ngewe mu mateka yanjye, ntago nabyumvishaga yuko nshobora kuba nakwambara kuri ariya mabara y'ikipe y'igihugu. Niyo wanavuga twenda bizaba, ariko ntabwo wabiteganyaga wenda ko? Ntabwo nabiteganyaga vuba ngaha kuko nifuje kuyakinira kuva kera yaba mu ntoya, ariko bikanga. Noneho nkibaza mu nkuru bizaca mu zihe nzira, noneho akora umuntu avuye mu ntara, abenshi barimo baba mu mujyi wa Kigali, utari mu ikipe ya Kigali biba bigoranye cyane. Ariko nyine nkibaza inzira bizanyuramo kugira ngo muri equipe nationale nkayibura. Numvisha ari ibintu binshimishije, ni surprise mu buzima bwanjye. Ndakeka nzashaka hano nandika ari amatariki cyane. Ari amatariki ni umuntu wabikubwira kugomba kumugira ko birumvikana ko ntabwo wenda kuva icyo gihe wenda watinze kubimenya winjira muri match ya Kigali wenda utabizi, ariko ntabwo umutoza mwaganiriye wabikubwireho Mashami cyangwa se n'abandi bari muri staff technique ya equipe nationale? Ntabwo babimbwiyeho, ntago barabimbwiraho. Donc no gutegereza ukazajya guhura nabo muri camp? Nkagura nabo muri camp kuko na n'ubu ntago ndaganira nabo. Mashami undi se n'umutoza mwe musanzwe wenda ntimuravugana ntimurabonana ukuntu muziranye, donc ko hari ukuntu umutoza yagiye guhamagara umukinnyi abanza akamuvugisha, cyangwa se na mbere ko ashobora no kuba ataguhamagara ariko akakubwira ati komeza ukore cyane? Nta byigeze bibaho? Oya, Mashami twari ntago turavugana n'ijwi ku ijwi. Twahuraga ndi muri equipe imwe, agitoza club, agitoza APR, atoza na Bugesera. Ariko hari match twakinnye nkigera muri Mukura, aribwo akigera muri Bugesera. Dukina match Mekar, dukina na Bugesera i Butare ku kibuga cyacu.
mu bakinnyi yavuze ko bitwaye neza narindimo ariko sinavuganye nawe ke byanteye courage kumva nk'umutoza uri nk'uri yavuga ati nitwaye neza umwungiriza muri equipe nationale byanteye courage ndavuga ati umutoza yamvuzeho sawa ndakomeza nkirimo courage ntago turavugana cyane cyangwa ngantoza ahandi hantu ubwo byanze bikunze mugomba kuvugana nibura kuri wa gatanu umwiherero w'Amavubi utangiye cyangwa se igihe uzaba watangiriye hanyuma wenda tusangizaga mu by'ukuri ukuntu iyo nkuru wayakiriye rwose nakifuje kumenya iyo nkuru y'ikiyakira mbere yuko gikina match ya AS Kigali hari icyo byari kukongeraho kuri performance ntabwo rimwe mu bishobora ari n'ukuntu umuntu ashobora kwakira inkuru nk'iyo nziza ugasanga itumye utafocus hari ubwo biba byiza cyangwa bikaba bitewe nawe nyine ukuntu wafashe ibintu ugashaka gukora ibya mirenge kugira ngo werekane yuko n'ubundi wabimeritaga kuba wajyamo ariko ngiye kuri njyewe nagiyemo ntuje numva nta kibazo nk'ibisanzwe nyine nk'uko nsanzwe nkina match ndakina match irarangira ni match na Mashami yari yaje kureba ngira ngo no kiganiro yakikoze mu gitondo ari kutubwira ko ashaka cyane kureba match ya Mukurana na AS Kigali sinzi niba wari ubizi ko Mashami yaje kureba match y'Ibutare nabyumvisha ariko sinamubonye najya mu kibuga nabyumvisheho kari buzi ariko ntago namubonye muri stade twagiye mu kibuga mbifata ngiye nk'ibisanzwe bifata nk'ibisanzwe ukumva byanze bikunze nk'umuntu winjiye mu kibuga utazi ko utaramenya ko wahamagawe wenda uzi ko umutoza w'ikipe y'igihugu ari buze kuza muri stade ni hari akantu bikongeraho batebana hano ndashaka n'akaguru nigashake gacike ibyaratunguranye ko umutoza w'igihugu afata umwanya we kwanza akaza mu ntara kuko abenshi bareba match z'i Kigali kumva ko yaje mu ntara nyine hari akandi kantu kiyongeraho ariko nakinnye ntazi ko ndimo ndavuga ati ndakina mbanze nkora ibya equipe n'ibyo coach yantumye kwanza nuko nguko nagiye mu kibuga nekereza tugira imana nubwo nta manota atatu mwabonye ari kugira imana wakizwa n'iyo nkuru hanze kuvaho umenye ko rumwe mu bakinnyi 27 bahamagawe kugeza kuri uyu munsi turi kwitegura mutarajya muri camp Hassan hari ikintu umva cyaguhindutseho muri wowe kigomba guhinduka byanga byakunda kuko ntago equipe nationale ariyo kujya kwigiramo ikintu runaka niyo kujya kugufasha kugera ku rundi rwego ugahura n'abandi bakinnyi bamazemo igihe bakakwigisha ukagira icyo bigiraho ndakeka ku nshuro yanjye ya mbere nanjye urumva hari icyo bizamfashaho donc kuri wowe niyo utanaza muri 18 niyo utanaza muri babandi banyuma bajya kuri fed match ariko ubwabyo guhamagarwa ari icyo uzabyigiramo nzakibyigira ariko icyo nshaka ni ukujya muri 18 naho nze ntago ngiye mahara kwicara ngiye mahara kugira ngo nkore kuko babone yuko bamumagaye mbishoboye ni kuri mwanya kuri nimero 2 ariko ufite nako kantu ko kubushobora kuba polyvalent ukaba wafasha no kurundi ruhande ariko mu kipe y'igihugu uruhande rw'ibumoso ubona ko rwuzuye urw'iburyo hari Ombolenga Fitina muri iminsi ubona ko ari gukina cyane muri APR kipe y'igihugu nta siba wenda singiye kukubaza ngo wigereranya gute nawe ariko ubona ko kuruhande rw'iburyo nyuma yaho Michel Rusheshangoga agize ikibazo cyo kuva muri Tanzania akagaruka imvune gihe kinini cyane adakina nta musaruro wenda yatangaga birumvikana ko nacyo gitumye ahari banakwitabaza ni ikintu nuje kongera mu kipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi cyane cyane kuri ruhande rw'iburyo ubona ko rwari rufite umupaturo umwe ari we Ombolenga uzamuchallenginga uzamutera gukora cyane usubona hari icyo wenda kurusha uvuga ati namwigiraho uyu nguyu bite muri wowe yego hari icyo nzamwigiraho nicyo nahiraho Ombolenga kuko amenyereye l'équipe nationale amazemo igihe nge nibwo bwa mbere akina muri equipe champion equipe APR afite umwanya ubanzamo ariko nanjye muri club yanjye mbanzamo ntago ngiye kumurebera gusa ibyo ari gukora yego mfite icyo nzamwigiraho nk'umutitireri muri nationale ariko nanjye ndagiye nkore cyane chance ninzayihabwa yo gukina kuko ubundi wicara uri tayari chance yaza wajyamo ukagaragaza nayo ibyo uzi kimutoza yavuga sawa ugakina ntago wajya kwicara hariya ngo kubera ko ngamazemo igihe akina ndamwubaha nkuko yaranze muri nationale amenyereye mfite byinshi namwigiraho turi mu rungano rumwe ndakeka turaziranye kumumena ntago rero navuga ngo ngiye kwicara mu bana ba Kiyovu gutyo batoye urumva rero ntago najya kwicara kuri byakomezaga bintera no gukora kumubona ari muri nationale kandi ari umuntu tungana urakuze umubona nkokomeza nkora nyine ni chance yije nyine bayaje ubwo ngubwo cyari igihe cye nanjye narategereje ngo mpaka igihe cyanjye kigere
mfite imyaka 23 nduza 24 mu kwa gatatu. Mu kwa gatatu. Yego. Gira anniversaire ukwezi kumwe. Hanyuma birumvikana twatije kuvuga ku kipe y'igihugu y'u Rwanda cyane uhamagayemo ku nshuro ya mbere na mahirwe kuri Hassan wenda nta bindi byiciro bindi bigeze uhamagarwamo bya under 17, under 20, under 23 usuza muri senior n'umugisha cyane. Cyane kuko hari abantu muri quartier mwarakuranye bakina umupira nyine bakagira bakawureka baguserereza. Ibaze guhera ryari nkina kugeza ubu ngubu ntarahamagarwa no muri under 17, under 20, under 23. Urumva baguserereza tuzajya muri equipe y'igihugu ryari bikanira akantu ku mutima ariko nkirinda gucika intege. Hari urugero rwa hafi nareberagaho Jimmy Vardy bamuhamagaye mu kipe y'Ubwongereza afite imyaka ya 30 kandi muri senior. Nanjye naravuze ati inshallah igihe kizagera nanjye nzakina uko bizagenda nzakomeza ngerageze gusa umunsi n'igihe bizagera ngimo. None birageze kandi nuko burya ikigoye cyane suko wagezemo nuko haguma ngomba kubikorera nkagumamo nyine nkafatiraho ntago ari ibintu byo kuza gusubira inyuma nshaka. No gufatiraho birumvikana. Ni amagambo akomeye cyane ya Rugirayabo Hassan wishimira cyane uburyo yahamagaye mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi nk'ingororano y'akazi kenshi cyane amaze iminsi akora ku rwego rwa club ndetse n'ahandi hose yagiye aca mu makipe yakiniye imbere ya Mukura Victory Sport. Mukura tukiri kuyivuga Hassan kuko ntago atandukana nayo cyane kuko ibyinshi murageraho uyu munsi nibyo koko ni ku giti cyawe ariko burya na equipe ikina neza itera imbere hari icyo byongeraho umukinnyi. Ndatekereza ari cyo byabongereyeho agaciro byabongereye wowe Omar n'abandi bamaze iminsi bahamagarwa mu ikipe y'igihugu. Muri vestiaire niki cyahindutse? Umva mbere mwe mufite vestiaire y'abakinnyi mbo beza hako badahamagarwa muri equipe nationale. Uyu munsi mufite vestiaire y'abakinnyi irimo abakinnyi bashobora guhamagarwa muri equipe nationale. Niki cyahindutse muri izo vestiaire zombi za Mukura? Byakunda biba bigomba guhinduka kuko urugero nk'ababanje ira selection ya mbere yabanje bamagara Amavubi harimo Saidi Omar na Kiza. Twumvishe yuko ari ibintu byose bishoboka nkuko kocha akunda kubitubwira ati n'abayijyamo nta kintu babaturusha. Baragiye nubwo wenda batagumyemo baragaruka ariko wabonye yuko baraje ubona ko ari abantu bubashywe nyine. Tubafata nk'abasiniya nyine ukabona nyine hari aho bavuye twe tutaragera. Nabo bakatubwira ati courage byose birashoboka. Nk'ubu dufite ba Gaël na ba David muri nationale y'u Burundi. Kocha ahora bitubwira buri gihe avuga ati nge byazajya binshimisha mbonye abakinnyi nka 11 bari mu nationale. Nibyo bifasha cyane bitewe n'ama equipe yandi muhura batabafite. Hari akantu mamwiyongeyeho avuga ati nge nyine equipe y'igihugu mu ira equipe iradutsinda gute. Urebye no muri no minsi ikiri kudufasha cyane kujya guhura n'umuntu ari muri club imwe nawe uri mu yindi mwarahuye muri nationale uba wumva nyine nta kibazo nta pressure ari kwa kundi tu ubumva ubifata nk'ibisanzwe. Ntabwo kwica mu mutwe nta bintu by'igihunga ni kwa kundi tu ubona ari bisanzwe mu gakino. Urebye nako kantu kagiye kiyongera no muri vestiaire ubona courage zihari nta kibazo. Muri vestiaire wumva y'umuntu yivuze anavuga no kumutoza Francis ni hatandukanye n'abandi batoza kuko muri Mukura wahuriye n'abatoza bagera muri batatu. Francis ni hatandukanye n'abandi hari icyo yongeyeho kuri uyu musaruro mukuru imiragira muri iyi minsi. Francis kocha yacyongeyeho cyane. Urebye abatoza babanje muri Mukura ntago bari bazi icyabananiye no guhuza equipe ikaba imwe ikaba sude. Abenshi ababanjemo babiri byarabagoye cyane ariko Francis yaraje abanza yerekana yuko abakinnyi bose ari bamwe. Uzajya ujya mu kibuga ari uzajya ufite icyo yagaragaje mu myitozo. Ibyo kuvuga ngo uri umukinnyi uri umusinnyi utabigaragaza mu kibuga mu myitozo ntago mukorana. Niryo tandukaniro rye riri hagati ye n'abandi. Kandi ikindi iyo mugaragarije ko ushaka gukora we yaravuga ati kabone niyo waba uri umuswa ungaragariza ko ufite ubushake bwo gukora ugomba gukora igihe cyawe ntucike intege kikagera ugakina. Urugero nakwitangaho ni nkanjye muri Mukura sezo yanjye ya mbere ntago nakinnye imikino 3 gusa nkigeramo kandi bamumagaye ngomba kuza gukina ariko suko nari umuswa nuko okoko yakize hanze ndabyihanganira nyine ncika n'intege yakongeza aho ngaho ndakomeza ndakora ndavuga ati ntago yakagombye kunshi intege hangeze ngomba gukomeza gukora.
umutoza yaje ndi hafi kwirukanwa ariko aje abona yuko abona yuko hari akantu yanyongeraho aranyihanganira arangumana ndakina gutyo nanjye ngenda nzamuka. Donc wari hafi wabonaga nyine birangiye muri Mukura. Byari byarangiye sezo ya mbere ibaze kuguhamagara ugakina imikino 3 gusa. Numva ni ikintu n'abayobozi nta numwe wantekerezagaho hari. Ariko Francis yarongera kugarura kongerera icyizere agushyira ku rwego. Donc uramushimira cyane. Ndamushimira cyane ariko cyane. Yakongereyeho nk'umukinnyi. Yampinzemo icyizere yarambwiye ati Hassan ufite imbaraga ufite ubushake bwo gukora. Agenda ambwira ibyo mbura anyigisha uburyo bwo guhagarara mu kibuga. Uzajya uhagarara mu kibuga gutya uzajya uzamuka gutya. Kwanza akazi kawe ka mbere no kudefanda itoze gutera amasantere ndimo ndabigerageza byakundaga kungora cyane. Angirira n'icyizere anshyiramo bw'amahirwe nyine turahuza. Hari guhuza n'umutoza twarahuje cyane. Ya mwarahuje cyane birumvikana ni nanone amashimwe kuri hari ingingo Francis wafashe cyane rugira yabo Hassan dusoza kino kiganiro cyacu Mukura mu mikino nyafrika CAF Confederations Cup muzinjirana iye état d'esprit muri iyi mikino ko ntago muri ikipe isanzwe imenyerewe muri iyi mikino mwiruka 2002 2001 nibwo Mukura yeruka kuri urwego. Bamwe banavuga ati Mukurusha no kutabona ubushobozi na mikoro bwo kwitabira ariko Jo Olivier ngira ngo mu kiganiro yagiranye na TV10 na Radio 10 yabakura inzira ku murima abo ngabo bivuga mwebwe nk'abakinnyi muzinjirana yihe état d'esprit guhatana kwitabira byo kwitabira gusa ko mugiye gura n'amakipe atandukanye wenda nayo muhura nayo mu gihugu imbere. Ntago tugiye kwitabira gusa muri competition ya Afrika kocha ahora bitubwira. Ila kipe za South Africa razimenyereye yabanje kwanza adushyiramo icyizere bagaye ba David basanzwe basohoka natwe gutya baba bahamagaye umuntu muri national ababona ko ari ibintu bishoboka cyane. Hari kandi kanumba kaba kiyongereyeho tuzagenda guhatana. Abayobozi Olivier cyane boss atwereka ko ari kumwe natwe nta kibazo gihari. Urabona ko ni nayo mpamvu muri champion uko turi kwitwara gutya turi kujya twereka abantu yuko igikombe twatwaye cyangwa kuba twahagararira u Rwanda bareke kudushidikanyaho cyane. Haraho natwe dushaka kugera. Mu mupira ibintu byose bihora bihinduka ni surprise. Namwe rero mushobora no gukora surprise ku rwego rwa Afrika ikomeye cyane. Amahirwe masa wenda sinzi niba ari kindi naba nkuniganyemo ijambo bifuza gushima tumwe bifuza guha abafana ba Mukura wenda n'abagukurikira by'umwihariko inshuti zawe zagufashe kugeza aha ngaha uyu ni umwanya wawe kugira ngo dusoze n'ikiganiro. Murakoze. Cyambere na mbere ndashimira buri muntu wari wese wamaye courage kugeza ubwo mpamagaye muri equipe nationale ni ibintu byanshimishije cyane. Ndashimira umutoza ndashimira President Olivier President wa Mukura ugumama courage ambwira ko byose bishoboka kandi inyuma. Nkanashimira bagenzi banjye bo muri equipe dufatanya hamwe badasiba kubwira umuntu ngo akomeze gukora bamwereka ko byose bishoboka. Nashimira n'inshuti yanjye ikunda kumba hafi cyane yitwa Maradona amba hafi cyane ni inshuti yanjye mfite kurusha izindi inshuti zose. Ikindi ni ugushimira Imana ikomeza kuniza ubuzima nta mvune nta burwayi. Urebye nkashimira na famille yanjye nibyo gusa. Nibyo ngibyo natwe reka tugushimire kuba wabashije kubona akanya kawe kugira ngo uziganire na Zoom Sports uganire n'abakunzi b'imikino. Hari abajyaga bibaza rugira yabo Hassan bakakumva gutyo kuri muri Mukura gutsinda ariko batakuzi by'umwihariko kuko nibura kino kiganiro gifashije abantu kumenya Hassan rugira yabo. Wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Murakoze cyane kandi courage mu Mavubi ndetse no muri Mukura. Asante. Murakoze cyane rugira yabo Hassan mukinyi w'ikipe ya Mukura Victory Sport ikipe yikinira mu Rwanda ikaba ari ikipe mu karere kahuye mu majyepfo y'u Rwanda wari waje kubana natwe mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi mu gace kahariwe umutumirwa Zoom Sports Zoom Guests nk'uko musanzwe mukamenyereye mu kiganiro cyacu cya buri wa kane. Ikiganiro cyo kirakomeza kandi dufata akaruhuko ko kwamamaza.